abakunzi b'ijwi ry'Amerika ndabasuhuje aho muri hose muri kumwe nanjye Etienne Karekezi hano i Washington. Ikiganiro muri isanga uyu munsi kirakomereza kuri kudeta yabaye mu Rwanda yakuye ko Repubulika ya mbere yisimbuza iya kabiri. Tugeze ku gice cya gatanu tugerageza gusobanuza neza ibyabaye amayobera ku mateka y'u Rwanda. Ibyo birimo kudeta nyirizina, ibyayikurikiye, abayigizemo uruhare, n'aho bamwe mu banyapolitiki bazimiki. Ese ibyo byose biva uwari perezida w'u Rwanda Juvenal Habyarimana yarabizi? Icyo tugamije mu biganiro byose tubagezaho byagiye bifata isura yindi uko bikurikirana ni ukubagezaho amateka atagoretse. Burya amateka agoretse arateranya, ntiyubaka, ntiyunga Abanyarwanda n'igihugu cyabo. Dutekereza ko n'uwaba gikomeza kugoreka amateka abigambiriye, turavuga muri iki gihe tugezemo, arubakira ku musenyi, ntacyo afashaho Abanyarwanda kuko kera kabaye abariraye bazaribana. Ibi tubagezaho ni intangiriro, ariko kandi tunabashimira mwese aho muri, icyizere mutugirira n'inkunga y'ibitekerezo mudutera umunsi ku wundi. Nanone nsabe umunyamakuru wacu Venuste Nshimiyimana akomeze abagezaho ikiganiro kuri kudeta. Venuste, mikoroni yawe. Urakoze cyane Etienne Karekezi, mbahaye ikaze mwese mukurikiranira hirya no hino ku isi ijwi ry'Amerika. Dukomeje ibiganiro byacu ku mateka yanditswe n'ihirikwa ry'ubutegetsi mu Rwanda muri 73. Muri kino kiganiro turumva ubuhamya bw'umubyeyi wapfakaye akiri muto. Nawe nabe nsenka nari umupfakaje bwo se Turumva kandi Andrea Sebatware uvugwa ko ari we wa mbere wabwiye Perezida Juvenal Habyarimana ko hari abantu biciwe mu Rwabayanga mu karere ka Bugesera. Je nari prefe i Kigali, noneho nza kuza kubona raporo ya burugomisitiri wa komine Gashora avuga ko hari abantu benshi bari mu rugo kubona. Turumva kandi ubuhamya bw'uwahigereye. Iyo mirambo yari intact, abantu bari bambaye n'amasaha, bari bambaye amasaha agaragara, ariko baratangiye kubyimba inda no mu maso tubona babyimbye. Ndetse n'andi makuru mashya y'ahandi bajugunywe mu kaguhe hafi y'ikigo cya gisirikare cya Bigogwe. Turutse mu Ruhengeri tugana ku Gisenyi, ndi kumwe na Perezida Gerenzi ya nyirazo, tureze mu ijenda ugana mu Bigogwe. Yanyeretse ahantu icyo kibaya, mbese arambwira yuko repolisi ba kera babashyize aho ngaho agoje turarutegera manuka muri iyo vale kubahita mu Kagoye. Ikibazo mwese mwibaza, Perezida Habyarimana yaba yarabimenyaga? Ninde wishe abanyapolitike bo muri Gitarama? Ati yewe, ati abo bantu barabanyica, ndatarakaje monsieur le president bakurikiranye abantu. Ntabwo uza babishe? Arambwira ati ntabwo mbwiza, atari ko biraboneka tugaragara ko bahari. Ibyo ari byo byose ni njyewe uko mbibona bishwe na Leta. Izo ni zo ngingo nkuru z'iki kiganiro muri isanga. Muri isanga ni ikiganiro cy'ijwi rya Amerika kibanda ku bibazo binyuranye byo mu karere k'ibiyaga bigari bya Afurika. Ikiganiro gitumira abantu bo mu nzego zitandukanye bagasubiza ibibazo by'abakunzi b'ijwi rya Amerika. Cyo ndi mu ntara y'Inga, aho bita muri komine Giteranye, aho bitatura. Ngende hano Kampala, Uganda. Mu gisagara cya Bujumbura. Ni ikiganiro kimara isaha kuva saa 10 kugera saa 11 buri munsi, kuva ku wa mbere kugera ku cyumweru. Dutangiye iki kiganiro twakira umutegarugori n'abagweranye Eshe yabuze umugabo we Hodari Alipe, wari umuyobozi mukuru ushinzwe ubutegetsi n'imibereho myiza y'abaturage muri Presidence. Kudetiba Agnese Hodari n'abagwera yari wabimuyunzwe mu cyahoze ari Prefecture ya Gitarama. Mwatubwira
uko umugabo wanyu Bwana Hodari Alipe yafashwe ku itariki ya kane z'ukwezi kwa 2023. Nari nagiye iwacu navyumvise kuri radio gusansibira rero ikiganiro nsanga baramutwaye ntabwo twongeye kuvugana nawe ntacyo nakubwiye. None icyo gihe mwakoraga hehe mwebwe? Nawe nakoraga muri Minifadeco, Ministère de la Famille et du Développement Communautaire. Iyo yategekwaga nandi icyo gihe? Ubundi mwakora bwa mbere hari Shiramaka, hari Serubuga. Serubuga niwe hategekaga? Iyo niwe wari umuyobozi kuko bari bafashe nyine kudeta yari yabaye ubwo basimburwa n'abasirikare nyine. None uwo Koloneli Serubuga wagutegekaga wigeze umubaza aho umugabo wawe yagiye irengero rye? Ya yewe navuye ino navuye aho ndi iwacu kuwabo umugabo noneho ntacyo icyo nakoze. Yewe nagiye kumubaza niba nzasubira ku kazi, hanyuma rero yahise bami bari bahubwo insitipandi nyirukana ubwo mpita njya mu rugo buracyankura abana ndataha. Wamubajije iby'akazi aho nagiye kumubaza umva nibyo byabaye ntari Kigali. Umva yewe kutabaye ntari Kigali noneho nzagusubirayo rero nari naraje iwacu. Noneho njye kwa Serubuga nagiye ngiye kumubaza niba nzagaruka mu kazi uwo yampaye bari binyirukana ako kanya ahita kwirukana. Halo, wiyi ndabumva. Yaranyandikiye ambwira ko ngombaga no kubaha inzu yabo. Yego, ubwo rero kuko bari banyirukanye n'inzu yabo ni Kigali narayibahaye bahise banyirukana burundu ubwo nta kazi nongeye gusubiraho. Nasubiye ku kazi k'ubwarimu muri 2009. Icyo gihe cyose nta n'agafaranga k'imperekeza Serubuga yaguhaye, waragiye ubaho wenyine utunga abana wenyine? Ariko ubwo yamperekeza aterahaye fada ngo ni ibintu byoroshye bikomeye habe no kuduha ngo iyo ni ikintu gikomeye cyane. Wakoraga muri kuriye arshive, urumva kera habaga ibyo bita kabine. Igihe wakoraga muri kuriye arshive ubwo nakoreraga Shiramaka, niba ari Shiramaka asimburwa na Serubuga. Yariko nyibutsa hari akantu numvise mwari muturanye no kwa Perezida Habyarimana, nibyo? Twari duturanye na umwana we yishyizemo imikoni kwa kundi bajya imihembe. Hanyuma baza kunyaka amashereko rero nyabakiriramo. Nari muto cyane gana Stephen Senka. Umwana arakira. Nitwaga niba ari Jean Pierre, narabibagiwe imyaka ni myinshi. Twari duturanye cyane. Nibyo. Cyane Imana yatuye hirya y'iwacu, hagati ari mbo yitwa Gashegu, nkaba ari twe dukurikira, ariko ntitwavugaga rumwe. Ibyo bimaze kubabaho, bigeze baba tabara, mwigeze mwumva bamenya agakuru kanyu, genda bavuga bati bariya abantu. Twabikiwe n'abapati naho ntabwo tuzi urupfu rw'abaga bapati nta urundi twashyiriye mu mitima dusigara n'abana ari batoya ariko twarabareze barakuze turashaje twebwe turananiwe nta kundi. Muri ababyeyi b'indashyikirwa mwakoze akazi gakomeye cyane cyane. Imana yaradufashe. None se wowe umugabo yapfuye kuri 31 nge nsigaye mfite 25. Abana urabarera, urabakuze. Mfite imyaka itatu. Undi afite umwaka umwe. Icyo gihe wari unakuriwe? Undi ari mu nda, ubu ni padiri. Imana imuhe amahoro n'umugisha. Ariko ibyo ubundi murashaka kugira ngo iki? Icyo dushaka kugeraho ni ukugira ngo nk'iyi myaka igeze kuri 47 wa mubyeyi we utarigeze uhabwa ijambo ngo uvuge akababaruka kuri ku mutima, ngo uvuge uko byakugendekeye, uvuge uko wareze abana wenyine, uko baguhambije riva bakakuvana ku kazi, ngo uvuge ubaze unabaze aho umugabo wawe yagiye. Ijwi rya Amerika ririfuza gufasha Abanyarwanda kumenya ukuri kugira ngo bubake u Rwanda ruri imbere. Kandi ntacyo bizatanga biriya. Icyo bizatanga mubyeyi ni uko twaribabariye bihagije tudafite n'umuntu udusangiza umubabaro wacu.
Waranyumva. Ndabumva. Twarababaye birenge ukwemera ariko nakunda. Mugira mutwihorera twe twapfuye kera twarangije gute. Ntabwo nabona uko ngushimira kuba wemeye kuza gusangiza abumva by'Amerika umubabaro wanyuzemo kugira ngo bumve ko agahinda kawe atari wowe nyine ugafite hari n'abandi. Madame nabagwera kimwe n'abandi bapfakazi bagera kuri 60 n'impfubya 100 bamaze imyaka 47 bibaza aho babo bagiye kubera ko twabonye andi makuru mashya bitewe nuko ijwi rya Amerika ryiyemeje gucukumbura ubudahwema nibyo twabasezeranije ntitwifuza ko hagira ugoreka amateka y'ibyabaye kuko amateka azaza yazabimubaza mu kiganiro giheruka twababwiye ye amakuru yabarasiwe mu rwabayanga reka nongere mbumvishe icyo Colonel Laurent Serubuga wari wungirije umuyobozi wa Etat Major yabivugagaho aratangira avuga uko yakiriye Lieutenant Simon Habyarimana uvugwa ko yari yoherejwe mu butumwa icyangugu Lieutenant Habyarimana mbona araje amate ati mvuye icyangugu ati hari abantu munyarukikwa mpaye ngo tubabarize ino I Kigali ati kuko perezida y'icyangugu nta security ifite hanyuma chef d'état major yakohereje muri misiyo ntugomba kumukorera nibura raporo somere ibyo wakoze ugezeyo ikikuzanye n'igihe uzasubirirayo ni kugira ngo tumenye niba twagusimbura kuko za dosiye z'iwawe zigomba kutadindira ati ndabikora como le chef de bureau va sur sujet de yakoraga raporo directement chef d'état major ntabwo namubajije ngo se warabikoze cyangwa ndi wabikoze ashize nka 3 semaines le président niho yambaza gatese Lieutenant Habyarimana yakubwiye ko abantu yavanye icyangugu yabajyanye mu Bugesera ntacyo yambwiye mu general ati se batware professeur batware ambwiye ko ngo yabisha akabajugunya mu rwabayanga kugira ngo impaka zishire reka twumve Andrea Sebatware wari prefe wa Kigali uko yamenye ko bishwe uko yababonye n'abategetsi yabibwiye Andrea Sebatware mbahaye ikaze ku ijwi rya Amerika iyo nkuru yabo banyapolitiki bapfuye biciwe hafi ya rwabayanga ni mwebwe mwayimenye mbere muyigeza ku butegetsi bukuru mwatubwira muri make y'ukuntu mwayimenye uko yabivuze ntabwo siko byagenze kuko cye nari prefe I Kigali noneho niza kuza kubona raporo y'abagurwomese wa komine Gashora avuga ko hari abantu benshi bari mu rugo rwo nubwo mbambwiye abasuprefe uko ari cyangwa batatu bamarezemo bose barapfuye abo twari kumwe icyo gihe rero tujya ku rwego rw'abayanga tujya kwareba efekitivumwa dusangamo imirambo imende cy'impyisi zatangiye kuyikura kubyo cyije cyobona n'igisa n'icyasibye kubera ibintu bagiye bazugunyamo bagisugunyamo noneho ariko abo bantu umubare bakigaragara n'imibiri yabo ni iki ariko ntabwo sinakubwira ngo ukuntu bari bameze ariko niba bakigaragara hari abo wamenyemo ko benshi mwari mwarakoranye wari ubazi impamvu utabamenye ni uko bari batangiye guhinduka muri bo nta n'umwe arashaka kumenya kandi harimo bamwe nyine mubwiye ko impyisi zakuye zagiye rwose imusozi noneho
Iki tujeje ubugeze Kigali nakoze raport nari cha ministre wa interior iwundi ku mategeko ko byagenda kuva ku gihe cya Kayibana n'igihe cya Habyarimana iyo prefa koze raporo kopigenda direct kwa president noneho uwo mindabandikiye kujya rimeze noneho nta reaction nigeze mbona ari Habyarimana sinigeze mbura nabo ari ministre wa interior ikingambaye Tongo iraporo maze bikora nyabage nyohereje ha suite yigezwa ni ukicibazo kizi Andreas Batware urashaka kumbwira ko wabonye abantu bapfuye mu rwabayanga ukorera raporo prezida wa Repubulika na ministeri w'ubutegetsi bw'igihugu abo bantu ntibigera bagusubiza na reaction nta bantu mije nta bantu kuri telefone ngo mbaze no None se nimba bataragushubije bisobanuka gute ko Laurence Rubuga yavuga ko Perezida wa Repubulika yabimenye ari wowe ubimubwiye Hanyuma se Rubuga we ko yari chef d'état major kandi ibintu byabereye mu karere ke kandi bivugwa ko abo bantu barashwe n'umusirikare we nkuko yabyemeye ejo bundi kuki atagushatse ngo akubaze Ntawigeza mbaza ari kuri telefone ari ukumpamagara mu muri cyangwa se wansangiye mu biro nge neruka nko ya raporo nayo nta suite yizeho noneho rero abo bantu umaze kumenya ko bishwe uwo muri iyo raporo yagwa tubwira muri make y'ikintu wandikiyemo perezida wumva cyari kikuri ku mutima wigeze umubwira uti babanyapolitiki babarasiye mu rwabayanga kugira ngo icyo kintu tukimenye aho nari kuba ndi wegeramate nta muntu nongeye kubwira ko kandi ziko nyine yabe abanyapolitiki witwa vre politisiye w'igitarama nari muzi ariko bitari gushishoza cyangwa iki ari n'abantu basokoye twari turi kumwe twagomba kwamenyera ituma nta je repete nta muntu n'umwe muri bo nigeze mbere imirambo yose mwarayibonye cyangwa uko abivuga Bibiliya iri mu rwabayi shoboka twabonye iri hejuru twabonye abiri hejuru ubundi ni inkuru nka burote abarega kamplifiye bitangiye kunuka ifu shoro si didira kete donc hari niyo imfiza kwiziza hanze ya yidukoko yanga ubundi ufite burote ni bago bamwe bagiyemo abandi bari hejuru wigeze utekereza ku mpamvu iyo raporo wakoze ku kintu nk'icyo ngicyo itigeze igira igisubizo ntabwo nabyibazaho cyane ariko ngiye nina ko muri reaction turno normal mana buzi ubwo nta reaction abaye ni ukuvuga ko bo baba bari okura turashikiwaza ubwo nigise ko ngo babyizi kuko iyo batabimenya bari kukubaza bari kumbaza cyangwa se bakajya ku cyangwa se nda bagiye cyangwa se nda bagiye kureba simbizi bagiye bagiye kureba batambwiye sinamenye ko bagezeyo kandi nta hantu hadatuwe ku buryo abantu bahageze uretse ruhazare yaba nko mu rugobe cyangwa umukozi n'umwe akanyura ariko nta ni kure y'abaturage bari bahari ni kure y'abaturage bari batuwe ku buryo n'ababasize umbunda nta muntu wazumva ndabona ko byahera mu kirere gusa ndabona ahantu izole haragaragara ntabwo hari hatuwe Bwana Sebatware inyuma y'iyi myaka yose umaze kumva yuko hari abanyapolitiki baguye mu rwabayanga ugasubiza amaso inyuma ukavuga uti wasanga hahandi nagiye ariho hajugunywe bamwe mu bo twakoranye icyo kintu wagitekerezagaho wumvaga umeze ute njyewe uko uzi ko nawe wari Kigali abizi n'ireguru zagendera zivuga mu legiriro bavuga ko kuba biciye muri pizo ntabwo nigeze numva nkuvuga ko hari abapolisi baje mu Bugesera ntabwo nigeze byumva rwose ahubwo ni mu rwiko musare ariko ni rezidire bo bavuga ko urabona hari igihe hari igihe amabandi yigeze ku ibyo by'amabandi nibyo se Rubuga nawe yavuze ariko tuza gusanga ibyo by'amabandi hari amabandi yigeze ku gusana aho yahagurukiye ndongo yoteraga mu bihugu bitatu mu Rwanda muri Congo no mu Bugande kandi akaba afite amifikasiyo abo rero le principal hari uwitwa Rutare we bamurasiye mu gace ka ko ku murindi hari urabona na wundi bakundaga amabandi yagendaga acunga mu ngorofani ruterisi uwo rero nawe ni icyo gihe yamugaragomba kuba ari icyo gihe bamukurikiza izina nikorerwa babivuga ariko
ariko ubona wanamunda kana wabanda amucunga muntu za mu ngoro fandi ariko uwe na nabutare ni bungo barabashefu babambana icyo gihe bagomba kwarishwa mu bandi n'ese kandi nyuma yabo ntabwo byongeye kuba nk'uko byasanzwe nawe urashaka kumbwira nka se rubwo ibyo yambwiye yabanje kumbwira mbwira ko abo bantu baramabandi cyewe amabandinzi wari umutware wabo muri icyo gihe cyagiye babyo bagwa ngo utere agatarina urabona ndumwe bagwa ngo batere agatarina abanyakigali hafi ya bose babaga umuntu yajyaga mu rugo aziko azi ko nyitona atari bukoke abatuye andi dora vire cyangwa se muri perishi umubandi bishe ku mugaragaro bakabivuga bavokota ashoboye kumufata ahubwo banze ko bacika baramurasa abapolisi ni urutare ariko ibyo kuvuga rero ko kuwari prefe wa Kigali kandi Kigali muri 1930 muri prison nkuru ya Kigali hari abanyapolitiki bahafungiwe hari abanyapolitiki waba waramenye ko bahafungiwe nk'umwe cyangwa babiri wari umaze kumenya ibyabaye ku bandi ni ukuvuga iki urabona bimwe bya bamuvoma babuza kujya gusura amapiso urabona ntuza nkuru nziza mwiza twe twari tunaturanye we rwose yamutekereje uko byamugendekeye ariko rero uretse ko kumenya abari bafungiye au départ abari bafungiye muri prison y'i Kigali nabibonye muri ya lisite yigeze gusohoka yanditswe n'imbaho ntabwo bigeze bamenya abantu babo aho barengeye ntibamenya aho bahambwe n'abantu bagifite icyo kintu cy'intimba ku mutima kandi icyo tugamije ni ukugira ngo tubafashe gutururuka kururutsa imitima nicyo wababwira ariko sincèrement umuntu wabaye kuriya umwana wari umeze neza akabija kwibona ari mu kire ari hanze uretse ko bagize imana bakaba barakuze ndetse bakabona yenda n'uko biga abanahari n'abatarashoboye kujya kwiga uretse ku magambo gusa ikintu se navuga ikiza cyose cyari gikwiye kubakorerwa barabakwiye kugikorerwa nikihe koma sinizi ariko ubundi njye nifuza ko icyo wifuza wabona gishobotse bari bakwiye kugihabwa Andrea Sebatware ndagushimiye cyane ku bw'aka kanya wahaye ijwi ry'Amerika. Urakoze nawe Venise. Abatuye mu Bugesera muri ngenda hafi ya Gako na Rwabayanga bahageze abantu bakimara kujugunywa muri urwo rwobo basanze bareremba bacyambaye amasaha ku maboko bavuga ko batasaga n'amabandi. Kasirida Mukamurigo yaratuye muri ako gace kaze neza ku ijwi ry'Amerika. Murakoze cyane none navugaga rero iby'abo bantu batawe mu rwobo rwo mu Rwabayanga nagira ngo mutubwire hari icyo mwabonye mwakunganira Sebatware ibyavuze n'abandi bagiye baduha ubutumwa ku bantu bahajugunywe abo bantu navuga ko bajugunywe mu Rwabayanga batahanga mu Rwabayanga mbabona ndi muntu wari wacumbitse wacu yahamutse noneho abwira ababyeyi banjye ko abantu bo muri ako karere bafite ingorane ko hari abantu imirambo iri kureremba mu rwobo Rwabayanga noneho uwo munsi nagombaga kujya i Kigali ngiye niho nategeraga imodoka nsubira ku ishuri turagenda imodoka nateze y'ikamyoneti nizo twagendagamo icyo gihe abantu nibyo bintu bavugaga gusa noneho aho hantu kubera ko hari ahantu turistik abantu bari basanzwe bahagarara bakajya kureba ayo mazi ari ahantu mu mpinga y'umusozi twarahageze imodoka irahagarara abantu ahubwo bari kuvuga ngo ngo twumvise ko abantu bambaye amasaha reka wenda turebe ko twakwikoreramo ayo masaha bose bari muri iyo modoka turagenda aho hantu igihe nari nsanzwe ntazi noneho abantu
hari mirambo ireremba ntabwo navuga ko impyisi yashoboraga kurya umuntu ariko wabonaga ko zagiye zigerageza ariko ubanzi yikoze mu mazi arigira ikibazo iyo mirambo yari intact abantu bari mbaye n'amasaha bari bambaye amasaha agaragara ariko aratangiye kubyimba inda no mu maso tubona babyimbye sinzi niba wenda nk'umuntu wabaga waba ufitemo umuntu yari kumumenya ariko igihe tukiraho abantu noneho bose ubona bagize ubwoba twumva imodoka twabyitaga kizunguzungu zimwe za polisi icyo gihe kitazakoreshwaga na polisi nasiyonali ariko yari yarabaye jandarmori izo iyo yindi yari zari zo muri service de renseignement duhita tuva aho ngaho dusubira ku modoka noneho iyo modoka yindi ihita ikata ijyayo ubwo njye narateteraga ndavuga nti turapfuye turashize noneho ariko ubwo uwo mushoferi nawe arihangana yatse imodoka imodoka turakomeza turagenda ahantu hari hakiri ishyamba nta bantu bari bahatuye noneho ngeze i Kigali bwo ahantu nacumbikaga ni kwa musaza wanjye unduta nk'imyaka icumi ubwo ntangiye kuvuga inkuru bya bindi by'abana arankurura anjyana hirya muri koridoro aravuga ati ibyo bintu ntiwongere kubivuga uteke uraza kugira icyo umbwira nta wundi muntu uri kubyumva ntiwongere nuko noneho ubwo ndicecekera ndagenda njya kumwe kureba abana bari mu gikari ubwo nyuma musaza wanjye aza kumbwira ati biriya bintu ni ibintu bikomeye urabizi ko mperutse kugira interrogatoire kubera ko yari agifite ifoto ya perezida Kayibanda mu nzu noneho hari abantu bamureze noneho baza kubimubaza we ababwira ko ayifite nk'uko yayishyizemo ari perezida wa repubulika ko n'indi y'undi mu perezida izajya kuri urwo ruhande yarayihashyize muri salo yezo z'abaperezida bombi zari zihari nyuma rero yaje kumbwira ko ari abantu bariya bafashwe muri za 73 bagomba kuba baricwe muri za gereza ahantu cyangwa se barabiciye aho hantu ubwo rero ibyo bintu nge narabibanye ariko nyuma amaze kuba mukuru narabivugaga nyine ngo bariya abantu bo mu rwobo rwa Bayanga nshimishijwe ko rwose ubwo na minisitiri Sebatware yahageze nge umuntu twaganiraga namubwiraga ko hari abantu bashobora kuba babizi neza nka hari abazungu bari batuye inemba hahoze ari somirwa hari abasirikare bari hariya igako n'abo bantu bo muri service de renseignement nuko icyo gihe yategekwaga narizi ndakaba atagihari ariko afite abantu bakoranye bashobora kuba yakoresheje bakabohereza aho ngaho kuko aho nyuma uhereye uwo munsi twanyuze bahashyira bariyeri nta muntu wongeye kujya ajya gusura urwobo rwa Bayanga kugeza igihe ngewe nagiriye bwa nyuma mu Bugesera ni 1994 nta muntu wajyaga ku rwobo rwa Bayanga uwo muhanda bari barawushyizeho bariyeri barawufunze. Urakoze cyane. Akabazo nshaka kukubaza unyemerere ngo usubize inyuma gatoya, wumvise ibiganiro bya mbere aho Colonel Serubuga yavugaga yuko abo baharasiye ngo yari amabandi nubwo bwose n'amabandi atagomba kuraswa gutyo mu gihugu kigendera ku mategeko, ariko na Sebatware akavuga yuko bamubwiye yuko abo bantu baharasiye ari amabandi, ariko we akavuga ati wabyumvise ati amabandi tuzi yarasiwe ahanaha ayo ngayo yo mu Bugesera ntabwo tuyazi. Wo kwabonaga bari bambaye n'amasaha na mbere y'ukura na musaza wawe, wowe ibyo wiboneye uri umwana w'umukobwa mukuru ujya kwiga, wararebye abo bantu bareremba ubona basa n'amabandi? Nta mabandi
zarasirwa aho hantu kuberako icyo gihe urumva twari dutuye muri ngenda ntabwo ari kure cyane inkuru ziragenda uwo mugabo waraye wacu yaravuye ku kusura undi hadata wacu warutuye muri gashora nta masasu yari yigeze avugira muri ako karere muri icyo gihe ntabwo mpamya ko hari n'umuntu baharasiye ahubwo bahazanya abantu bapfuye abo bantu rero icyo babice sinzi niba baranabicishije amasasu bashobora no kubicisha ikindi kintu kuko bari bambaye imyenda ukabona umuntu yambaye ishati itebeje isaha yambaye wenda barabambitse bararetse bambara imyenda yabo uko ntekereza bashyiramo mu ikamyo bashyiramo imyuka mibi simbizi sinabihamya ariko ababishe bazi uko babishe ariko nta muntu nabonaga afite ikintu cy'igikomere kandi uko urwobo rungana urebye ukuntu bari aho hejuru ubona begeranye begeranye no munsi yabo hashobora kuba hari hari abandi ntabwo rero kuvuga ngo baraharasiwe nta masasu yavugiye mu Bugesera muri icyo gihe niyo yavuga bari kuba ari nk'abasirikare bitoza kandi iyo habwa bahari abasirikare bagiye mu myitozo byabaga bizwe abantu bo mu kigo babaga babizi n'abaturage babaga babizi Kasirida Mukamurigo ndagushimiye cyane ubu butwari wagize bwo kugira ngo ushobore kudusangiza kuri ayo makuru adashimishije ariko ya ngombwa kugira ngo abumva ijwi rya Amerika aho bari hose babyumve urakoze cyane ndagushimiye ya murakoze cyane namwe kumpa akakanya kandi ndagira ngo mbashimire umurimo mukora wo gushakira amakuru abantu mukagerageza kuvuga ukuri naho kuvunanye rwose Imana ibarinde ikomeze ibahe umugisha umunsi mwiza umunsi mwiza murakoze cyane Washington ijwi rya Amerika bamwe muri mwe bumva ijwi rya Amerika mumaze kumva amakuru twabahaye ku turere abishwe bajugumwemo mwadusabye amakuru arambuye kuhitwa mu Kagohe reka nongere mbumvishe uko pote zigira nyirazo wigeze kuyobora cyahoza ari prefecture ya Ruhengeri ahavuga simbizi niba hari ababigeze bahishingurwa nyamagumba uretse iteka nabo bajyanaga nibyo bakoraga babikoraga ninjoro ziko numvise ko hari abantu bahambwa hitwa mu Kagohe ni mu ishyamba riri hagati urabona ikigo cy'abasirikari kiri mu Bigogwe ndaharuzi ni hafi icyo kigo cy'abasirikari mu Bigogwe niyo babajyanaga ibyo byaje byaje kumenyekana nyine aho Rwanda bamenyeye ko abo bantu babishe aho bajyaga babajyana naho ngaho niho babiciraga ku Gisenyi sinzi aho ariho simbizi nk'uko nakubwiraga sinzi niba Prefe Ncungu y'inka yaba hari ikintu yamenye cyo no kubapa ubu yari Prote zigira nyirazo bugeze kuyobora icyahoze ari prefecture ya Ruhengeri twashatse umuntu wakwemeza rwose ko ibyo zigira nyirazo avuga ari byo twabonye Major Pierre Claver Karangwa wigeze kuyobora gendarmerie yo mu Ruhengeri ndetse akaba yaranayoboye ibiro by'iperereza bya gisirikare muri Minisiteri y'Ingabo z'Igihugu Pierre Claver Karangwa ikaze ku ijwi rya Amerika kunumya mu kiganiro none niki uzi ku Kagohe nawe wabwiwe yuko koko aho hantu hakingwa abantu nibyo koko turutse mu Ruhengeri tugana ku Gisenyi ndi kumwe na Prefecture zigira nyirazo ubwo hari ryari ntabwo nibuka neza mejo yose ni muri za 86 gutyo kuko navuye mu Ruhengeri 88 tureze mu ijenda umanuka ugana mu Bigogwe yanyeretse ahantu hari vare akese iri hagati navuga wenda umusozi wa jenda
n'ishyamba rya Gishwati nicyo niki kibaye mbese ubona bako kigabanya mbese jenda n'ishyamba rya Gishwati aba abasirikare bo mu rwego nyine bigiraga kumasha nuko gutungira gatoki ati ni hari ya arambira ko mbese yuko le politisiye bakera babashyize aho ngo agoshe turarutse nyuma nuka muri yo vale kubahita mu kagoye urumva nta kindi kibazo nyine nongeye kuko ni ya buretse gato buretse gato munyuza aho ngaho mukagohe arakubwiye ati dore aho abanyapolitiki bo muri 73 bahambwe wa ntabwo wigeze umubaza uti bahahambwe ryari ni bande bahahambwe muri icyo gihe nyine tuvuga ntacyo namubaje aho kanya ye kuko nisije nyine najya nkunda nyine kuvuga uko era yuko nanyi ndumenye gitarama ahubwo nyuma niho naje kumubaza ntese bandi bamubwiye aho bandi bahambye abantu mu kagohe ntibahambwe bandi ambwira yuko atamenya bahambwe kubera ko ababajyanaga nijoro kandi ko ari abasirikare ati aba bamenya nabo bajyanye kujya kubabajugunya ntabwo wigeze umubaza abo bantu bari bafungiye muri iyo gereza ya Ruhengeri niba hari abari bafungiye ku Gisenyi bavanwaga mu Gisenyi bakajya guhambwa ahandi hari n'abavanwaga mu Ruhengeri bakajya guhambwa ku Gisenyi biraruhije neza kumenya wahambwe hehe na ryari ariko umenya abasirikare babajyanye wamenya nabo bajyanye oya icyo kibazo nawe nakimubaje kandi ndi mu Ruhengeri ntabwo nigeze nshaka kugikoraho mbese akete kubona nabonaga nyine ari dosiye mbona itoroshye ubwo ari kuhakurikirana yazagera akazamya abasirikare bajyanye abarugo ibintu byatangiye kuvuga ariko nubwo bwose wari umunyagitarama wari ubibwiwe n'umuntu w'umunyagisenyi nta turere twari tukirimo hagati yawe na Zigira Nyirazo no kubikubwira nuko ntiyigeze tekereza yuko uri umunyagitarama yari abikubwiye nk'umunyarwanda agira ngo byumve yenda agira ngo munabiganireho oya nta kiganiro twakoze rwose kirambuye kuri icyo kibazo byahagarariye aho ngaho ariko ubu ngubu iyo ushuje amaso inyuma ukabitekerezaho ndetse ukumva mbikubaza uyu munsi wumva ari ikintu gikwiye uko abo bana abo buzukuru abo bapfakazi bamenya aho abantu babo bashyinguwe ni ikintu gikomeye cyane kuko nishyize umwanya wabo gutakaza umubyeyi wawe agapfuta azi aho wamuhambye ni ikintu gikomeye cyane yibura ubashije kubona aho yibura aho bamuhambye ukashyira akarabyo yibura waba ukoze ideye yawe nawe umutima n'umutima wawe nawe ukaba ugiye mu gitereko wigeze wongera kuganira ndashaka kumenya icyo mwabiganiriyeho nyuma yabyo hari ikintu mugeze mubiganiraho ku buryo wabonaga ari ikintu avuga ati cyabaye kitagombaga kuba nibyo nyuma yonyeho mutangiye kuyuzana kuri Avadur Amerika kwakivuganyeho nasanze rwose nawe ambwira ko mwavuganye kandi bihagije kandi akavuga ko akubwiye nyine ibintu nyine uko yabibonye byose ntacyo aguhishe kandi numvaga nawe ari ikintu kimubabaje yifuza yuko iyo dosiye rwose yajya ahagaragara cyane cyane abarenganye bakarenganurwa Pierre Claver Karangwa ndagushimiye cyane mbikwiye ku mutima gahoreho bakagira Imana Veniste Imana igufashe nibutse ko bamwe mu bavugwa ko bajugunywe mu ishyamba ryo mu kagohe babaga bakuwe muri gereza ya Gisenyi cyangwa se ya Ruhengeri nk'uko twabibwiwe na Polinaire Bikorimana wigeze gushinjwa gushaka gukora kudeta muri 48 ndetse akanabifungirwa hamwe na majorori zinde icyo gihe Bikorimana yari kapiteni yatubwiye izina ry'umusirikare wabatwaraga avuga ntuyahaga kubera ko iryo zina risangiwe n'abantu benshi tubisabwe n'imiryango ya bamwe muri bo twamusabye kugaruka akadusobanurira neza uwatwaraga izo mfungwa ntuyahaga wari muri promosiyo ya 12 akaba ari yarakomokaga muri Karago akaba ari umusanzuri wa Bizarimana umugore witwaga Maria yavaga rimwe na madamu Agatha Kanziga marerezo mantu yahaga n'uwo mari y'umugore bitabye Imana uwo ntuwe hagarira mu information yari kwiga indege mu Bubiligi
we hago n'uri promotion ya 12 naho wondwe haga uvuga wundi ukiriho n'uri promotion ya 13 akabera kumokaga ku kibuye muri komine mabanza urakoze cyane gukosora ndagushimiye bwana Pauline Bikorimana nawe urakoze bwana Veniste mukomeje kumva ijwi rya Amerika abanyapolitiki bagera kuri 60 barafashwe barafungwa baricwa baburirwa irengero ubwo ni nyuma ya kudeta muri 73 mu gihugu gifite inzego z'ubutegetsi Juvenal Habyarimana ntakiriho ariko kuba batariho ntibivuga ko yasize atavuze nashoboye kubona umwe mu baganiriye nawe kuri icyo kibazo cy'abanyapolitiki ishwe uheriye kuri president Kayibanda uwo ni madame Karwera Mutwe Esperance wakoze muri ministeri y'ubanyi n'amahanga muri presidence ya republika muri presidence y'ishyaka rya MLND ndetse akaba yaranahagarariye ikinyamakuru Jeune Afrique mu gihe cy'imyaka igera kuri 30 muri Afrika yo hagati ye afite icyicaro i Kigali ndetse no muri Afrika y'uburengerazuba afite icyicaro i Dakar muri Senegal Karwera Mutwe Esperance kaze neza ku ijwi ry'Amerika urakoze Venuste kumi kaze ndabashimiye nkwakiriye uyu munsi nk'umushakashatsi ndasobanurira bumva ijwi ry'Amerika umushakashatsi kubera yuko ni wowe wafashije cyane umwanditsi uzwi witwa Baudouin Paternostre de la Mérieux akaba yanditse igitabo kitwa Toute ma vie pour vous mes frères ubuzima bwanjye mbakorera mwebwe bavandimwe banjye ni gitabo yatuye Perezida Kayibanda yanditse ku mibereho no ku buzima bwe ukaba ari wowe wamufashije gukora ubushakashatsi kugira ngo ubigereho wifashishije abantu bari bazi Kayibanda benshi b'abanyapolitiki barimo na Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Juvenal Habyarimana akaba yaravuzwe cyane muri kino kiganiro ikaba nayo mpamvu nifuza kukubaza mbese muri ubwo bushakashatsi bwawe ko nawe wamushyizemo ni iki wamubajije nibanze cyane ku bantu bamenye Perezida Gregory Kayibanda bazabo bakoranye abaturanyi be sinashoboye kubaza abana be kuko piyo niwe nibanzeho ntiyagize icyo antangariza ariko abandi bose nabajije barenga 30 bageze icyo batangaza umbajije ikibazo nabajije Perezida Habyarimana ndagira ngo nkubwire ko nagiye mfite ubwoba njye kumwaka interview ngira ngo ntanansubiza yamubaza ntese mwazemera kuba mubo nzabaza zerekeranye n'imibereho ya Perezida n'imibereho ya Perezida Gregory Kayibanda kubera ko mwakoranye kandi cyane cyane wamuvanye ku butegetsi mbona arambwira ati uzaza ubimbaze ndamuteguza n'icyo kiganiro kizamara amasaha abiri kandi nzagishyira kuri kasete ukuvuga nzagifata amajwi nzayafata ati nta kibazo noneho rero nireka nguhe umwumvo umusogongere w'ibibazo nzakubaza ninde wishe abanyapolitike bita wabo muri gitarama ati yewe ati abo bantu barabanyicaye ndataraka nti monsieur le president bakwicanye abantu ntabwo uza babishe arambwira ati ntabwo biza atari ko biraboneka ati baragaragara ko bahari ibyo ari byo byose njyewe uko mbibona bishwe na leta kuko ababishe bari bakoraga bagize urugomo mu rwego rw'imirimo bari bashinzwe abo bantu ntibishe bishwe n'ababarindaga ariko kandi nyakubahwa president ibyo bintu mu mateka bizakubazwa ibyo ngibyo warabimubwiye nari mubwiye nti mu mateka bizabazwa umukuru w'igihugu kuko nta kuntu wazavuga ngo wari ubizi
wari ufite za serivisi za renseignement n'izindi za contre espionnage n'ubundi buryo umuntu wese yigirira bwo kubona amakuru kuko twebwe ba Rwanda twagiye dushaka ayo makuru turayabona rero bizakubazwa arambwira ati nibyo ati uri umunyapolitike ibyinshi bikugerekwa ku mutwe ari ibyo wakoze n'ibyo utakoze ati ku giti cyanjye ku mutima wanjye n'imbere y'Imana yo iducira urubanza ati ndakwemeza ko nta maraso y'abo banyapolitike mfite ku ntoki kibazo cya kabiri namubajije ntariko mu minsi yakurikiye binatinze cyane mwabahaye leta yabahaye icyo twakwita impozamarira ubundi impozamarira mu rubanza bagitanga kugira ngo nyine bahozahoze abababaye none ko mwatinze guhoza iriya miryango biki kandi gutanga impozamarira byerekana ko umuntu yaba yemeye n'icyaha rero njye uko nkora ugusesengura kwa politike ko leta y'u Rwanda yemeye gutanga impozamarira ku miryango yabo bishwe kuvuga ko mwemeye icyaha ati nibyo ntariko mwaratinze atariko gutinda biruta guhera ati kibi ni uko zari guhera ndongera mumaza ikindi kibazo ntese ko mwatanze impozamarira ubwo mukaba mwaremeye icyaha ko kiri kuri leta y'u Rwanda muyobora muzagira igihe cyo kuzasaba imbabazi muri rusange abantu bose bashobora kuba barabuze ababo muri iriya nkubiri arambwira ati kuri iki gihe simbibona ntabyo mfite nakubwira ngo bizaba iki gihe n'icyo ariko ntabwo ari impossible uvuga ati birashoboka icyo kiganiro twakirangirije aho mubwira ko nzagaruka kuko yari umusogongero mubwira ko nzagaruka igihe azambwirira noneho nkamufata amajwi kuko ibyo yambwiraga ibyo ndakubwira narabyandikuraga mu rwego rwa stenography yanya bwa buryo bwo kwandika ibintu wihuta nayo nageze mu rugo ndongera ndabyandikura mbishyira ku mashini mbishyira muri archives zanjye malheureusement ntabwo nagize igihe cyo kujya kumufata amajwi ariko namubajije ku ibyo twavuganye yabinyemerera nubwo bitari biri kuri bitari bifashwe mu majwi kuko abandi bose nabafashe amajwi usibye abantu batatu ari Habyarimana n'abandi babiri ariko abazashaka wenda inyandiko zawo cyangwa imvugo zawo ibyo bavuze nabiba no kuvuga yuko nibi ngibi uri mumbwira urabifite aho byanditse ndabifite narabyandukuye nabyoherereje na paternostre de la mairie ibyo numva navuga kuri ubwo bushakashatsi nkubwiye uko perezida yabimbwiye nkaba ngira ngo nshyireho kitonderwa ntabwo hano mpagarariye umuryango wa perezida njyewe ni ku giti cyanjye ku byo numvise muri ubwo bushakashatsi bwakozwe dutegura inyandiko y'ubuzima n'imibereho ya perezida Grégoire Kayibanda nubundi nagutumiye kugira ngo udufashe kumva kubera ko ibyo ngibyo ni ibintu bidari bikenewe kubera ko abantu ntabwo bumva neza uko Habyarimana yamenye ibintu cyangwa atamenye ibintu ntibumvaga mbere yuko tukumva muri kino kiganiro ukuntu umukuru w'igihugu atari kumenya ko ibintu birimo bibera mu gihugu kandi ari igihugu cye ubwo rero uje kutwongerera ariko uranyemerera nkubaze kubera yuko kimwe nabumva ijwi rya Amerika ari akabazo mfite wigeze umubaza uko Kayibanda yabayeho irwerere wigeze umubaza uko Kayibanda abayeho ikavumu wigeze umubaza uko Kayibanda yapfuye nuko yashyinguwe wigeze umubaza kuri icyo kintu namubajije niba yaramenye urupfu rwa perezida Grégoire Kayibanda namubajije nti nyakubahwa perezida wamenye ute ko uwo wavanye ku butegetsi perezida Grégoire Kayibanda yitabye Imana arambwira ati umunsi yapfuyeho bambwiye ko yapfuye mu rukerera nabimenye mu gitondo
mbibwiwe na Colonel Sagatwa ati niwe wantelefonye arabimbira nese ntabwo bashatse gushaka kumenya igihe baramushyingurira ngo nawe uje kuba wamushyingura ati nahise mpamagara Kavaruganda Joseph cyo genda cyeka Kavaruganda Joseph yari president wa cour constitutionnel arurinda iremezo ry'itegeko nshinga ati nabaje Kavaruganda niba nshobora kujya gushyingura president Gregory Kayibanda aransubiza ngo ne kujya gushyingura iyo mbwa oya ntiyavuze gushyingura ngo ntuje guhamba iyo mbwa mumbabarire ndabivuze ubundi muri mu biganiro nk'ibi hari bimwe bigambo umuntu yavuga ati rekane kubivuga turi hano kugira ngo tuvuge ukuri tumenye ukuri twubaka u Rwanda ziri kinyoma iyo tuza kuba turi kuri televiziyo twari gushyiraho twatuyungiro tubuza kubona ibintu bibi ariko nkuko muhungu wabizindori yabivugaga agira ati twiteguye kwakira ibintu byose ariko tumenye ukuri ndibwira yuko ubunange hano mpagarajwe rya Amerika twiteguye kunza ibintu nk'ibyo ngibyo ari ku Banyarwanda bakamenya ukuri bikoranywe icyubahiro ugomba uwo nyakwigendera komeza utubwire yarabyemeye ati yarabyemeye se najyayo naramubaje nti hanyuma se ntiko numva iyo nama atari nziza kuki wayikurikiye yaguhaye zihe ngingo remezo zigaragara kugira ngo abe yakubuza kujya gushyingura uwahoze ari umukuru w'igihugu arambwira ati yarambwiye ngo Kavaruganda yabwiye Habyarimana ngo uriya ni umunyururu wakatiwe urwo gupfa hanyuma uza kumubabarira ubu none se wiyemeje ko buri munyururu wese uzajya upfa mu Rwanda uzajya ujya kumushyingura ariko Gregory Kayibanda ntabwo yari umunyururu usanzwe cya mbere na mbere ntiyari agifungiwe muri prison yarafungishijwe ijisho iwe ubwo rero njye ntabwo namufata comment vulgaire prisonnier ntabwo byumvikana kuba utaragiye kumushyingura ati nagiriwe inama n'umuntu ushinzwe iby'amategeko nuko bizageze ntese wewe ntugiyeyo monsieur le président hari intumwa ikomeye ifite umwanya ugaragara muri leta y'u Rwanda waba warohereje kuguhagararira arambwira ati hagiyeyo Colonel Sagatwa ariko ntabwo ntisuka kumusuzugura ariko ntareme yari afite mu butegetsi ni umwanditsi umukarani wawe ni ndumva igarade itari ihagije arambwira ubwo urumva nti urumva hari amakosa mukora rimwe na rimwe mbabariye nti nk'iryo ndabona barakugiriye inama mbi arambwira ati mu buzima il faut s'attendre à tout mu buzima witega byose ntabwo wakwitega ibyiza gusa harimo n'ibibi bikorwa nuko byagenze arambaza tumaze kubaza abantu bangahe cyo gihe nari ngeze nko ku bantu 20 muri 30 nagomba bakubaza yifuza agira amatsiko yo kumenya ibibazo ngenda mbaza yabimubwira ko buri muntu mugenera ibize gurikije uko nabo uko nzi uko nabwiwe cyangwa uko namenye imibanire ye na president Gregory Kayibanda mubwira ko bibazo bose ntababaza ibibazo bimwe umushoferi we witwa Ndindiri naragenda mubaza nti ngira Kayibanda yari umuntu ki umugeze umuvane mu gitondo umugeze ni mugoroba abanyapolitike bafatanyije guhirika ingoma ya cyami bandikanye za manifeste ya manifeste bise manifeste y'abahutu nabo nababajije uko bakoranye politike none wewe president narinje kukubaza wowe wamusimbuye umvanye ku butegetsi uko wanamubonye nanyemoje n'ikibazo uko bakoranaga mbwira ko yari umutegetsi mwiza urakara rimwe na rimwe byo birasanzwe ariko ko yari umutegetsi mwiza muvugana hari akantu wabonye kakwereka koko uko Habyarimana yababajwe n'urupfu rwa Kayibanda
iyo umuntu aganira n'umuntu imbona nkubone umureba mu maso nawe uri umunyamakuru hari ibisubizo ubona mu maso y'umuntu ukamubona niba kubeshye niba kubwiye igisubizo cyo kukwikiza niba kubwiye igisubizo cya diplomasi naho ko nshaka hari mu maso umureba habya imana waraye hari cyo wabonaga kikwereka yuko ibyo kubwira aribyo Abyarimana iyo yarakaraga yakoraga muri cya gisuguri agisubiza inyuma iyo babaye nabwo yayihanaguraga yasaga n'uwihanaguye mu maso ntaho arimo guhanaguramo agahinda ibyo narabibonye kandi ikindi kinyemeza koko yambwije ukuri ati yari umutegetsi mwiza nakundaga hari ibindi bintu yambwiye by'ubuzima busanzwe kuko kayibanda yicishaga bugufi ambwira ukuntu hagati yaho Perezida Kayibanda yaturaga no n'abaturanyi be atashyiragamo za bariyeri yakinguraga ko iwe hagendwaga hari abari bafite n'ibyanzu banyuramo bajya kumusura cyangwa n'abanyuramo ajya kubasura ubwo nabo bizangiritse ko Perezida Habyarimana yari azi ubwiyoroshye bwa Perezida Kayibanda ikindi yambwiye ko hari n'umubikira wari mushikiwe ndakeka ni mama Godeli nawe yagiyeyo ubwo nkaba mvuze ntubwo wenda nkaba ubwo nibyo nge mvuye nitekereje ntubwo yumvise ko umuryango we wari uhari mukanya wagira guti ntabwo naje muri kino kiganiro mpagarariye umuryango wa Habyarimana nibyo mvuga nibyange birandeba byavuye mu bushakashatsi bwanjye na kongera uko njye wewe ndabona ari nkaho bikuva mu mutima ariko se ntabwo butewe nuko yenda uvuze ibyo utagombaga kuvuga kubwo ubushakashatsi bwawe ubushyize hanze yenda bitagombaga yenda bamwe batifuzaga yuko ibyo Habyarimana yavuze bimenyekana kandi cyane nk'abavuga bati yarapfuye ubwo atakiriho ibyo twamuvugaho byose nuko nguko byagenda abandi bakavuga bati ibyo yakoze ntibikwiye kumenyekana ntabwo uba ufite yuko bishobora kukuviramo ingaruka mbi kubera yuko wavuze ibintu wabwiwe n'umukuru w'igihugu iyo nza kuvuga ibintu nabwiwe n'umukuru w'igihugu mu rwego rw'akazi nari nshinzwe byantera isoni kuko hari nabanciye ku itegeko ry'ibanga ry'akazi rigomba kutugenga kugeza tugiye mu nzu ikindi ntabwo bamfite bwo kuba natangaza ubushakashatsi bwanjye kuko n'ubundi nzandika igitabo muri icyo gitabo rero ibyo nabonye mu migendekere y'igihugu mu mibanire y'abanyarwanda baba abanyapolitike cyangwa se abatari bo nzabishyira ahagaragara ntawe mbeshyeye uzumva namubeshyeye icyo gihe afite uburenganzira bwo kujya kubishyira imbere y'amategeko n'ubu nuwakumva iki kiganiro akumva ko hari aho kimubongamiye yazajya kubishyira mu mategeko nziburanira ibyo nibyo nakoze mu mwuga w'umunyamakuru nawe urabizi ibyo tubonye twe turabivuga madame Esperance Kagwera mutwe ndagushimiye cyane kubw'aka kanya wahaye ijwi rya Amerika nange ndagushimiye cyane kuba wangize umutumirwa wawe muri uyu mugoroba urakoze ubuhamya Kagwera mutwe Esperance yahawe na Perezida Juvenal Habyarimana ku yicwa ry'abanyapolitiki bo muri 73 nibwo ubushoje ikiganiro twari twabateguriye kuri uyu mugoroba hamwe na Etienne Kadekezi wagihagarariye mbashimire mwese kuba mukurikira ijwi rya Amerika buri munsi kandi buri benshi nari kumwe na Venuste nshimiye Imana. Thank you.